Hello. Hello, turakumva neza cyane. Ninde tuvugana ndumva ari umwana. Okay. Ndiko mani shinga Gilbert. Yego Gilbert, ongera ijwi kugira ngo umukuru w'igihugu akumve. Ndiko mani shinga Gilbert mvuka mu karere ka Nyaruguru, umurenge wa Nyagisozi, akagari ka Nkakwa, umudugudu wa Rari. Yego, ufite imyaka ingahe? Imyaka 14. Okay, ngaho. Ukora iki? Uguri? Ndi umunyeshuri. Yego. Ngaho ngira icyo umubwira cyangwa se icyo ushaka kumubaza. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, mbere y'uko mbagezaho icyifuzo cyanjye, nagira ngo mbanze mbabwire 11 ba Arsenal. Mu izamu ni David De Gea, kabiri ni Ben White, gatatu ni Alexander Zinchenko, umutima wa defense ni William Saliba na Gabriel Magalhaes. Agati mu kibuga ni Declan Rice, ari kumwe na Martin Odegaard ndetse na Kai Havertz. Martin Odegaard kapiteni. Ruhande rw'iburyo ni Bukayo Saka, rw'ibumoso ni Gabriel Martinelli, tukatakisha Gabriel Jesus. Uzi kubizi kundusha. Jibe, ngaho hari icyo ushaka kumubaza se? Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, nashakaga kuvuganira abana bo mu cyaro, kuko akenshi baba bafite impano ariko bakabura uburyo bazigaragaza. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, abashinzwe amarushanwa yaba mu mupira w'amaguru no mu yindi mikino ndetse no mu bindi bitandukanye, ntabwo babasha kugera mu cyaro bitewe n'ahantu hariho, ndetse hakaba hari abana impano zabo zidindira kuko babuze ababakurikirana. Njye nagize amahirwe yo kubona umuterankunga, niyo mpamvu nifuzaga ko nabo bakurikiranwa neza kuko impano niho ziri. Ikindi kibazo, Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, hari abanyeshuri nk'uku nguku habaye nka selegisiyo runaka cyangwa amarushanwa runaka, abanyeshuri bakajyamo ariko ugasanga batsinze bitewe n'umuryango uvukamo kuko utifashije, ugasanga baragusize umwanya wawe uragurishijwe. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, twifuzaga ko ibyo bintu byajya bikurikiranwa kuko twizeye imbaraga n'ubushobozi byanyu. Ndabakunda cyane, Nyakubahwa Perezida wa Repubulika. Rwose byose byumvikanye, rero nabyumvise neza, tuzabikurikirana. Ibyo uvuga nibyo, wizere ko ibishobora gukorwa byose bizakorwa kugira ngo icyo kibazo gikemuke.